bihuza n'ibibazo tuba dufite ni uko hari igihe ujya kubona ukabona mu muco w'abantu ubundi nta muntu w'umubyeyi wakwiye kwiruka inyuma y'abakobwa bangana n'abana byiruye bashuga dadi n'abashuga mama abantu nabyumvise cette famille qui ne permet pas à ses membres de passer à travers les stades de développement ni wa mu papa tuvuge iya 26 ans igihe yari afite imyaka musical therapy uvuga ngo abantu bajye bakizwa n'indirimbo n'amagambo ari mu ndirimbo ntiyumve indirimbo nk'umuntu wumva ibintu bidunda gusa ahubwo kumva indirimbo ari wa muntu ugira ngo imuvura ibikomere agakora playlist akavuga ati ngewe iyo nababaye aho kugira ngo nywe byeri aho kugira ngo gatabi aho kugira ngo iki ngiye nkora playlist muri machine yanjye muri telefone yanjye nkumva mood nkumva za ya misemburo itumye nongera kwishima anga rero urahita wiyumva neza niba nawe uri muri abo bantu nkange reka ngo urugero rwanjye mfite indirimbo nk'eshatu njya nshyiraho nkavuga nti ahangaha nkumva nimaze agahinda iya mbere bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays, selon les méridiens. Abantu bizi ibintu bya za méridien, urabyibuka? Méridien, cancer. Muraho neza, turabashuhuje. Umaze kumenya ko iyo tubashuhuje gutyo aba ari Ingara Creative Arts, Ingara TV. Yenitwa Mugwiza Jerry, uyu munsi nago ni njyenyine ndi kumwe n'umutumirwa mbagarukaniye kuko si ubwa mbere tumwakira kuri kamera zacu. Uyu munsi rero nabwo twongeye nyine twamutumiye. Murakoze nzaje bwami Gapira Aristide nkaba ndi umwarimu w'abakuze mu baskuti. Umwarimu w'abakuze. None se abaskuti ko nagira ngo nabana burya habamo n'abakuru. Abaskuti ubundi bagira imyaka 6 kugera kuri 25 noneho yirengeje rero ubu uri mu rwego rw'abantu babigisha baba bayobora mu rwego rw'aba chef d'unité cyangwa mu turere cyangwa ku rwego rw'igihugu. Ubwo rero ngemba mu bigisha b'abaskuti bakuze bitwa assistant leader trainer. Arakoze cyane rero assistant leader trainer mu baskuti mu Rwanda akaba ari inshuti yacu ndetse n'umwe mu bo twafatanyije gushinga Ingara Creative Arts yibarutse Ingara Natural Healing. Ngo turi mu bintu byinshi bitandukanye nyine bitewe na buri muntu icyo yazaye igitekerezo uzanye mu mushinga ubundi turacyakira tukareba n'abishoboka ubundi ugakomeza akazi kawe unagikora. Nuko uko bimeze mu kwigisha rero buriya akenshi na kenshi iyo uvuze kwigisha ese ni ukwigisha imibare, igifaransa, icyongereza kugira ngo tuze kubona ukuntu tuninjira mu kiganiro cyacu batunyuramo muri makeya ubwoko bw'amasomo mutanga. Ubusanzwe umuryango w'abaskuti n'umuryango urera urubyiruko ukarufasha kubaka ubumenyi bwifitemo byerekeye imbaraga z'umubiri, imbaraga z'ubwenge, iyobokamana, imbamutima n'imwanire n'abandi. Akaba ari nayo mpamvu kubyerekeye ibyo by'imbamutima ariho wantumiriye kugira ngo tubiganireho. None ariko ibyo byose bikagira n'inkingi eshatu bigenderaho kugira inshingano eshatu arizo inshingano ku Mana, inshingano ku bandi, n'inshingano kuri wowe ubwawe. Ibyo byose akaba byo bigenda bikubaka ubuskuti. Nanone bikafashwa n'uburyo 8 bukoreshwa butandukanye kugira ngo abaskuti tugere ku ntego zigomba kugeraho, kugira ngo wa mwana tumuzamure ave ku myaka 6 agere ku 25 ave mu muturage ubereye igihugu. Ntago ibyo twigisha ari chimie, biologie, physique ahubwo no kubaka umuturage ubereye isi, u Rwanda na Afrika. Ni ukubaka umuturage ubereye isi, ubereye Afrika none ubereye u Rwanda. Buriya hari ukuntu tureba education nyine isanzwe
muri education isanzwe ugasanga nyine turiga ibyo nyine byose navugaga, imibare, icyongereza, siyanse, ubumenyamuntu n'ibindi bitandukanye, ariko kugaruka noneho sasa kuba umuturage ukwiriye ugasanga bihabwa agaciro gake, cyangwa se niba binahabwa agaciro kanini nta hantu wajya. Ese ari ahantu ushobora kujya nko gushaka akazi cyangwa se kugira ngo ube karifiye cyangwa se kugira ngo wenda bagusabye CV ushobora kubyongeramo bikaba byakongerera kuba wakwemerwa mu buryo butandukanye n'ubwo abandi batabifite. icyo ni ikintu uvuze gikomeye cyane. Hari abantu benshi bashaka kuguhamya bakubwira yuko kimwe mu bintu byatumye babahitamo aho bari basabye akazi ariko basanze baraciye mu muryango w'abaskuti cyangwa ari abaskuti. Impamvu mbikubwira ni yihe? Nuko abagiye babona bagiye biga nka za secondaire muri interina, abaskuti bagiye barangwa no kuba abantu bagira umuhate. Ngira ngo na leta irabizi muri u Rwanda ubu ngubu kubyerekeye youth volunteers, burya abaskuti benshi barimo. Ni ukuvuga ngo ni bakora ibikorwa by'ubwitange kandi bakabikora nk'uko isengesho ryacu rijya bivuga, ukora igikorwa nta gihe mutegereje, ahubwo ari gushaka gutagatifu uri gukorera. Aho atari kuvuga yuko abaskuti aho bakagera bagomba gukorera ubusa, ahubwo bakubwira yuko mu gihe cyose aho uri ukese imirimo uri ku kazi hari ikintu kigutunguye, ugomba kugira icyo bita bonne action quotidienne, uvuga ngo igikorwa cyiza cya buri munsi. Igikorwa cyiza cya buri munsi rero ni iki? Ni igikorwa urakora ataravuga ngo wagipuraninze, ahubwo kibaye spontanément. Urugero, uri muri bisi ubonye umuntu ukuze kukurusha, wowe wari ufite umwanya, ibwiriza umuhagurukire. Icya kabiri, ugiye mu muhanda abantu bajya banywa utuyoga bagafata amacupa bagahita bakubita mu muhanda bakamena. We niba uhaciye ugiye ushobora gufata umunota umwe gusa ya macupa ukayavana ahantu abantu bashaka kukanema akabakomeretsa ukashyira ku ruhande cyangwa ukayajugunya muri puberi. Iyo ni bonne action ukoze. Bikanavuga ngo nanone mu gihe umaze umunsi nta bonne action ukoze, ejo umunsi ukurikiye ugomba gukora bonne action ebyiri. Iyo principe yacu ntabwo ari ubucakara, ahubwo impamvu ibyo bintu biba ni uko isi ya none dufite ifite abantu batagize icyo bitayeho. Niyo mpamvu rero tugomba gukora ahacu tugakora n'ahabo, si ubucakara. Ubwo urumva ko ni ugukora nyine ikinyuranyo. Mu kanya nibanze cyane ku kuba umuntu ukwiriye, kuba umuturage ukwiriye w'igihugu, kuba umuturage ukwiriye wa Afurika cyangwa se n'isi yose. Noneho reka tuze mu kuba umuntu ukwiriye mu muryango. Umuntu ukwiriye mu muryango ubona ari ibintu byoroshye ukurikije nimvuga umuryango ariko ntiwumve famille papa na mama. Wumva rimwe na rimwe tukunda kwitwa ngo babivanye ku mashyiga, ngo byahawe n'ababyeyi babo cyangwa ngo babiganiraga, tukibagirwa ikintu gikomeye cy'uko ya minsi 100 twagize ya jenoside mu Rwanda, ababyeyi bamubyaye ari papa ari na mama, iyo minsi nabo ibabamo, iba mu mubiri wabo. Tuvuye ko biri muri ADN. iriya minsi 100 bari yabayemo jenoside n'urugero. Ni ukuvuga ko bayitransmesa abana babo cyangwa se barayibaraze. Noneho reka nkwereke, reka wenda twe kwibanda cyane kuri jenoside gusa kuko ibibazo bishobora gutera turoma buriya ni byinshi. Kuko wenda jenoside nitibanguka noneho hakabaho nuko nyine hari abantu benshi bagiye bayandikaho, ariko reka duhere kuva u Rwanda wenda rwamenyekana cyangwa se iki. Reka tuvuge guhera muri 59. Usibye ko n'ubundi tukiri muri context imwe ariko nta kibazo. Ni ibibazo u Rwanda rwagize kandi na amateka yacu tudashobora guhunga. Umwana bari bahetse cyangwa se bari batwita icyo gihe, birashoboka yuko uburyo abantu batwikiwe, uburyo abantu bagize gute bishobora kumugeraho kandi atarabibayemo azi ubwenge. Uburyo Miriam Shebati abisobanura, avuga yuko byabanje nabo kubatera ikibazo, bavuga ati ibintu byabaye 1945 ni gute twagera 2014 2014 muri 2000, ugasangana n'ubu abana batazi
ibyabaye kuri ku basokuruza babo na n'ubu biri kubagendaho. Nibwo yakoze ubwo bushakashatsi, nawe ashaka n'abandi bantu bakoze ubushakashatsi kuri ibyo bintu, aza gusanga bwa mbere na mbere aho byahereye nuko ikintu cyabaye muri 1945 muri ntambara ya kabiri isi yose ni ibintu ndengakamere byabayeho. Ibyo bintu rero by'indengakamere biragenda bikakujya tuvuge umusokoro yawe, ku buryo bigenda bikakujya mu maraso yawe, ukagenda nabyo ku manywa nijoro ukabirota, bikagenda bikajya muri code genetique zawe, ku buryo uzabiraga n'abana bawe ubuvivi n'ubuvivure bwawe. Ahubwo uvuze aho ngaho ukamentioninga code genetique, nabyumva vuba kuko imisokoro si ibyo tuba twariye, umusokoro wawe ni ukuvamo imbere indani hahandi imbere. Reka wenda turebe nko ku mubyeyi muri 60 wataye abana, umugore arikora wenda afitanye ikibazo n'umugabo, ahise abata yigiriye mu kindi gihugu. Ibi ngibi bishobora kwafekita abana, bikafekita n'abana babo bana, ni ukuvuga abuzukuru wa mukecuru w'uwo mugore wagiye gatabana. Ibyo yabisobanuye neza cyane, avuga ati iyo urebye uburyo abantu bagiye babaho, ubundi umuryango wuzuye, icyo mu bagatolika twita sainte famille, ni papa, mama n'abana. Iyo rero umwana avutse akaba muri ya nuwayo ya famille, rya zingiro ry'umuryango, ari nacyo gihugu gito burya, buri gihugu ntabwo cyabaho wa muryango muto utariho papa, mama n'abana. Umwana akura nta roromodo afite. Hari icyo tugeze kuganiraho cya complexe de Oedipe, hahandi umwana akura, niba ari umuhungu agakura agira urukundo rudasanzwe na nyina, n'umukobwa akagira urukundo rudasanzwe na se. Iyo rero hari gap ibayeho, umwana akavuka agakura atabona ba bantu ngo yantuza bya bintu bimwubakemo, nawe biragenda bikaza mwafekta mu buzima bwe. Tuvuge nk'urugero, ubu mu Rwanda dufite ikibazo gikomeye cy'amadivorce. Iyo ugiye imbere ukajya kureba indani, uragenda ugasanga wa muryango nyarwanda nk'uko bivugaga waragiye urangirika, atari uturuka 94 gusa, ari ni 5 9, ari no 73, ari 66 n'anga abantu bagenda bahunga, aho hose hagiye hangira kubera yuko ba bantu bagiye bava muri comfort zone, bava mu buzima nyabuzima. Wa muntu rero ni wa wundi uzajya kuno ukabona ahora yikanga, akikanga ibiri byo n'ibitari byo, agahora ari wa muntu wumva ashaka kugira ngo ahabwe care kuko atigeze ayihabwa. Ugasanga ni wa muntu urakazwa n'ubusa, akantu kose umubwiye we akeka ibindi. Situation politique bayo, situation sociale bayo, situation économique bayo, agahora ashaka abandi abishyira ku mutwe, kandi wenda kuba atitwaye uko yitwaye yarafite preparation itariyo. Nibyo abantu bagiye bavuga ngo mu ruzungu bavuga ngo la chance est une opportunité qui rencontre une bonne préparation. Bivuge ngo icyo twita chance nuko na mahirwe ugize aho uyu nuko witeguye. Urugero, barabuze batananaha bakeneye umuntu wize ibintu binibi. Kuba ubonye akazi, amahirwe ubonye nuko ya ntuza ya diplome ufite, ni preparation wakoze, kuko ya offre batanze y'akazi hari abataribonamo, kuko ntabwo za qualification wowe ufite ntabwo usanzwe uzifite. Ya chance rero wagize nuko ufite preparation. Iyo rero wagize bya bibazo twavugaga byo kugira tumaze transgénérationnel, ihungabana rirangira ibisekuru, buryo uhora wumva uri victime yo kuba utabonye akazi ari uko bakwanga. We ntibibuke kakantu ka preparation yuko kuba utabonye kari akazi nuko utari witeguye, nubwo ntabwo nyine ujya muri sinyaroma zaba abantu bashakaga.
wowe ugashaka impamvu ahandi ati impamvu ngiye karakazi mpabuze nuko ndi iki niki. Yes, kuko haba hari ntekereza ko wenda uwo byagendekera gutyo n'izindi evenema abazi wenda zigeze kubaho ziri muri bwa bwonko. Hari abantu babujijwe akazi kubera ibyo bari cyo, kwari abantu bimwe amashuri kubera ibyo bari byo, kwari abantu babujijwe gutura ahantu runaka kubera ibyo bari byo, none yabona bimubayeho uyu munsi kandi ari kubera ko adafite ubushobozi wagahita bitwerera za mpamvu byahungabana rye akatagira mauvais jugement ibimubayeho akabihuza n'ibindi ibimubayeho akabisanisha n'ibindi byabayeho kubera ko ababyeyi be byarabahungabanyije. Ababyeyi be byarabahungabanyije, ubwo nawe byaramuhungabanyije muri ADN ye birimo. Noneho ikindi gikomeye rero wenda turaza no kuza kubigarukaho kwa kubura kwa ba bantu we abaho. Hari ahantu tuze kuganira ku kintu ati sinzi niba uzi ya ndirimbo ya Referozi, niba Referozi sinibuka niba Referozi yandivuga ngo kuva kera nkivuka sinigeze menya mama wambyaye. Urabona iyo abantu bari muri za ndirimbo baziririmba ntago bikugora kugira ngo umenye abantu bahise batwarwa ibyo bita gutakaramo. Ujya muri karaoke ukajya konokona umuntu ari kuririmba indirimbo ariko ugiye kuririmba ntago ari kwinterpreta, ahubwo ari kuyiviva. Ntago aririmba nk'umuntu uri kuririmba, ahubwo yagiye yanazindutse. Ibyo rero akaye naho bagera bakanavuga bati musicotherapy, uvuga ngo abantu bajye bakizwa n'indirimbo n'amagambo ari mu ndirimbo, ntiyumve indirimbo nk'umuntu wumva ibintu bidunda gusa, ahubwo kumva indirimbo ari wa muntu ugira ngo imuvura ibikomere, agakora playlist akavuga ati ngewe iyo nababaye aho kugira ngo nkwe byeri, aho kugira ngo gatabi, aho kugira ngo iki, ngiye nkora playlist muri machine yanjye muri telefone yanjye, nkumva mood, nkumva za ya misemburo itumye nongera kwishima. Anga rero urahita wiyumva neza niba nawe uri muri abo bantu. Nkange reka ngo urugero rwanjye mfite indirimbo nk'eshatu njya nshyiraho nkavuga nti ahangaha nkumva nimaze agahinda. Iya mbere ni yitwa Une femme amoureuse ya Mireille Mathieu, iyindi ni Michel Thor umuririmba ngo Amène moi danser ce soir. Ari binavugamo neza ugahita ubona umugore uri kubwira umugabo wamunaniye bera ku gatabi n'inzoga na match. Iya gatatu rero nayo ni Belle, ari ukuntu nyine nayo injyana ahantu kandi nkumva ndimo, ariko hari n'izindi nyinshi. Ibyo ngibyo reka tubireke karagaciyemo. Hano dufite document imbere yacu irimo iragenda igira gutya ikigira inyuma mu gikari, ariko harya iki ni igitabo kihe twibutse. Igitabo cyitwa Dynamique familiale transgénérationnelle, le cas de descendants de survivants juifs de la Shoah, Holocauste, à Montréal, par Myriam Shebat, mai 2012. Murabyumva ko ni Dynamique familiale, kandi reka nsubize umuntu witwa Vital Karangwa ejo yararimo posting avuga ati agace ka mbere ashobora kuba hari ikintu atubikiye kijyanye no kugira ngo arebe imiryango n'iki kiri kuyitandukanya n'iki kirimo kuyisenya. Donc Dynamique familiale, iyo tugiye mu muryango nyarwanda wo urimo noneho urimo ikintu kidasanzwe cya jenoside yakorewe abatutsi, ariko na mbere ya jenoside yakorewe abatutsi ababyeyi bagiye basiga abana bakagira mu bindi bice, cyangwa se bagashaka abagore benshi, ugasanga umugore umwe abaye nyirantabwa, abana ntibagire, noneho ariko ugasanga hari n'abantu bagira reaction ntazi ubwoko bwazo, muvugana ahita tema. Ejo ndimo kuvugana n'umuvandimwe umugabo yaramutemye aramutema burundu, ubu ngubu ni ikimugaba mu nzu. Urumva niba umuntu mushaka kugirana akabazo akariko kose ngo bakiriye umushyitsi mu nzu, ariko hakaba hari abantu bari bababwiye ngo uwo mugabo ngo ajyaza gusambana, noneho uko yaje akicara bataramuha n'akacyayi bataranamusuhuza, undi nawe ngo yarihisha aho afa ngo ahita azaratema.
izo ngizo nazo niza traumatisme transgenerationnel, aho usanga wenda umuntu ashobora kuvuga ku bantu bakoze ibyo bintu, bambabarire kubivuga gutyo, kuko uyu munsi ngiye ntago niyumvisha ukuntu umuntu atema undi pe, wenda warakara ugakubita inkoni umva ibi bisekwa n'ibyiza s'il vous plaît, ntago mvuga ko ndi intungane ko ndi mutagatifu, sibyo? Ariko kugeza ubwo uza n'umuhoro ugatema umuntu uzi neza ko ahantu ucishije n'icyuma gusa, cyangwa se ahantu umuntu asitaye akagwa urwara rukavamo ko biba birangiye rutazagarukamo, wowe ukazana umuhoro ugamije gutema no kwica, ntago mwumva uwo muntu. Ariko rero nituza kurangiza kino kiganiro uraza kumwumva, uraza kumva impamvu ibyo bintu bibaho, umuntu akaba yagira gutya agahinduka umugome, atari uko ari we mugome ku giti cye, ahubwo amaraso amutemba mu mitsi ari yabaye amagome. Kuko hano ushaka kubyumva gutyo kugira ngo ni akantu koroshye, cyangwa se hari n'abandi bajya bibaza ngo ariko se ngo hari umuntu ngo uvuka ari inkozi y'ibibi, ngo hari umuntu ngo uvuka ari umugome, ngo hari umuntu uvuka ngo ari umugizi wa nabi, ukabyibaza bikanagusiga mu kanya urasobanukirwa. Reka turebe les caractéristiques des familles affectées par le Shoah. Kuri icyo gitabo twabwiraga nyine ni kuri page 17 na 18. Ndagenda nsoma akagingo kamwe noneho Aristide adufashe gusobanukirwa. Icya mbere ngo ni syndrome de stress post traumatique. Aha ngira ngo dufite amapoint agera kuri 19, ariko nyine ntabwo turaza kuyacamo yose kuko n'ikiganiro kiba ari gitoya. Turagenda duhitamo iby'ingenzi tunareba uburyo tuganira ku buryo Miriam Shebat yagiye abivuga. Nka kuri syndrome de stress post traumatique, uko bisobanura ubundi busanzwe mu byerekeye ubwonko bwacu tugira, iyo uhuye n'ikibazo icyo ari cyo cyose ubwonko bwawe bukabura igisubizo bugiha, hari ibimenyetso uzagaragaza nyuma. Nibyo bita syndrome za stress post traumatique ushaka kugira, bitewe nuko umubiri wawe ntabwo wabashije kwakira icyo kintu. Ngira ngo ujye ubona nk'umuntu ari ahantu bakavuga nk'akantu kumva araturitse ararize, noneho mwebwe mwari muri kumwe nawe bikabatera ikibazo ahubwo arimo, kubera yuko ibintu mwari muri kuvuga ntabwo bibabaje, kandi mwegeye mwabivuze mwumva ari bisaza muri blague. Nk'ibyo bavugaga umuntu akaza hari ikintu cyari kiri kuba, ukabona reaction yakoze ntabwo ihuye neza n'uburemere bw'ikintu umuntu yaramukoze. Bivuga ngo rero izo reaction abagize ntago ziba zigendanye n'ibyo abonye ako kanya, ahubwo ziba zivuye mindani muri we mu bikomere yagize. Hanyuma twinjira kuri kabiri cyangwa gatatu cyangwa kane. Sinzi distorsion des frontières d'intimité et de séparation. Umuntu yabyumva ate? Aha ngaha ikintu avugaho ni ukuvuga ngo hari frontières za intimité, hari uburyo abantu bo mu miryango muri iyi minsi ngira ngo mwagiye mwumva abantu bagezaho muri iyi minsi ukumva umubyeyi yafashe umwana we w'umugabo. Nibyo kurenga frontières za intimité. Noneho ibyo ikigenda kiba nuko ujya kuno ukabona ibintu byitwaga ko ari ibizira bitangiye gukorwa, kubera yuko ushaka kurenga izambiri. Ibyo nabyo byagiye bigaragara mu miryango y'abantu bagizweho n'ingaruka za Shoah. Natwe rero bivuge ngo ubuzima turi kwinjiramo ni iyo generation nyine turi kwinjiramo, kuko ubundi bavuga yuko generation igira imyaka 25. None natwe tumaze imyaka 26 jenoside ibaye muri 2020. Muri icyo gitabo yavugaga yuko iyo urebye ibyatangiye kuba muri 70, kandi iyo 70 nyuma cyo cyara 70 nibwo hashize imyaka 25 nyuma ya 45. Bivuge ngo ibibazo dufite ubu ngubu kuri bo nibwo tutangiye kujya muri 2020, bo nibwo batangiye kujya muri 70.
ku buryo n'ubushakashatsi ibitabo yagiye akonsirita abapsikologe yagiye akonsirita yabakonsirise muri za 69 2022 ni 5 ariyo myaka ya generasiyo nyine bivuga ngo natwe rero niyo mpamvu ubona ubu muri iyi myaka muri 26 turi kwinjiramo hari rutangiye kubona ntitubyumve ko biri kuba kubera iki kubera yuko nibwo noneho generasiyo itangiye uvuga ku myaka 25 ubundi nushaka watangiye gushaka yego none kana tugaruka kugera twanavugaga ujya wibaza uti ni gute umwana ufite imyaka 18 jenoside y'imyaka 26 itangiye kuba atangiye kugira ingengabitekerezo ya jenoside abantu benshi barabyibajije bamwe batangira kuvuga bati aho ngaho haba harimo kwexagera ibyaha byakozwe n'ababyeyi babo ntabwo mu by'ukuri byakozwe n'abo bana abo bana baza gushinjwa ibyaha gute ariko wenda tutagiye mu gushinja gusa aho ngaho twaba twinjiye nko mu bushakashatsi bwa jenoside kandi nanone tutari abo bashakashatsi ariko dukurikije ibyo aba bantu bavuga wavuga ko nyuma y'iyo myaka ni ukuvuga ngo ibi by'umubyeyi yanyuzemo hari igihe kigera byanze bikunze umwana nawe akabicamo nubwo yaba ari mu nda yego hari na kariya ka parentification des enfants ni ukuvuga ngo abana baba ababyeyi imburagihe yego hari akantu nakunze kuri kino kintu aho yavuze yuko kimwe mu bintu bakora cyiza cyo kugira ngo bashake ibyasimbura ibyo bikomere bagize nuko abana bagiye babyara nyuma bagiye babita amazina y'abantu babo bavuze none ukavuga ngo ibyo ni ukuvuga ngo nsanzwe mfite icyuho muri iki cy'ibyambayeho nkabura abanjye none bikaba ngombwa yuko ndeba uburyo abazankomokaho mbanza kubasimbuza baba ninabuze kugira ngo mbone ko cya cyuho kigiye ibi bintu byarabaye jenoside ikirangira abantu banga kuboneza urubyaro atari uko bafite byinshi byo kugaburira abana ahubwo agahita avuga ngo wamubaza agahita avuga ngo abantu benshi bapfuye ngo arashaka kuba ngo kubasimbuza noneho niba ufata umwana wawe ubyaye uruhinja ugahita umwita izina rya mama wawe cyangwa irya papa wawe ni ukuvuga ngo ntabwo uwo muntu ariko ku ruhande rumwe ngenda nabishyigikiye ni byiza ni ndabishyigikiye kuko biranyumvisha nko kumva ko abantu banjye batagiye burundu ahubwo bimukiye muri wa mwana gusa nyine bitewe n'imyizerere imwe n'imwe hari uwo nzi wagiye kurihinduza atari nari bipe gusa yamenye ko izina bamwise ari irya nyirakuru byara se ararihinduza noneho ikindi kintu cyiza nabonye rero muri parentification des enfants hari hinjiramo na resilience kugira ngo parentification des enfants si kwa kundi twageze ugasanga umwana w'imyaka 15 ararera abana 7 8 7 5 none hano akandi kantu bavugamo nakunze nuko buri famiye yagiye ishaka umuntu uba nka buji uba urumuri rw'undi muryango hahandi muvuga muti nubwo tutagifite abantu bakuru bayobora imiryango chef de famille duhisemo uyu nguyu nubwo uwo bahitagamo kera ngabe umukuru w'umuryango afite imyaka myinshi ko bahitagamo umwe batagere no ku myaka bakamuhitamo kugira ngo abe icyo bita cadre symbolique akaba papa mu baskuti tugira ikintu bita cadre symbolique no kuvuga ngo ni ukwigira mu bishushanyo imigani n'ibigereranyo ku buryo ufata ikintu wafata n'ikintu kiri inert ukagipersonifier ushaka kuvuga uti bashira kamera nyigize umubyeyi wanje urugero nago hari ikintu tugira mu bitwa abatoni imyaka 12 tugenda ku gitabo cy'umuntu witwa Rudyard Kipling wanda kitabo cyitwa Jungle Book iyo Jungle Book ni harimo umwana witwa Moigri aba yaruza ababyeyi bakiri umwana agatakara mu ishyamba akarirwa n'ibirura bya birura rero niho tuvanamo akera tukavanamo na baru tukavanamo na bagera ayo misiri kwa kundi imigani undi avuga ko umwana wari wese akunda ibintu by'imigani kumucira imigani ubona ko tujya tubona nk'amafilimi y'abazungu cyangwa no mu Rwanda mu muco wacu iyo abantu bamaraga kurya bacanaga igikito bagatarama
ababyeyi bakuru bagasakuza n'iki n'abantu bakacirwa imigani none utangiye kugenda hondobera akajya kuryama ya migani rero yamubikiriye natwe rero iyo tekinike turayikoresha y'icyo gitabo cya Jungle Book cyangwa Livre de la Jungle. Imana tugira z'iki gihe nuko muri iyi minsi n'iterambere abantu bashobora no kubona akavideo katwo bakabona kuri YouTube bakabona downloadinga ku buryo abana bubu ujya kubigisha ntago ari nko twe twakuze ugasanga umwana uramuje ati muwigiriro rizi ugasanga mu bana 30 ugiye kwigisha iby'abatoni abana 15 cyangwa 20 aho gafilme barakazi bakaryo gasobanuye bakarebye yanga aragasobanuye cyane undi wundi ugasanga biri kudufasha. Distraction d'événements stressants buriya ni ugukora ku buryo ibyo bintu bisobanuye kugira ngo bisobanura avuga yuko abantu ugeraho ukajya wirinda ikintu cyose wabona gishobora kugufasha ukabona nk'ukuntu filime z'imirwano n'iki wowe kugira ngo urebe icyo rero turafilma afashe gukora wowe ugasubira mu byakubayeho noneho rero icyo kintu cy'uko nuko ikintu cyose kibaye kwibutsa ibintu byose bibi byakubayeho ukora ku buryo ugenda ugeze ubukwe nukuvuga ngo aha uko bisobanura ikintu cyose ubona gishobora kwistressa ni ukuvuga ngo gishobora kugutera akababaro uba wumva niho kuvuga ngo wirinda kongera komora inkovu zawe drogue et autres substances. Aha rero ni ukuvuga ngo wa munezero wageraga kera utarabura abawe utangira kuwushakira mu madrogue mu biyobyabwenge yaba inzoga yaba itabi yaba iki ugasanga ibyakabaye ibyo twavugaga icyagushimishaga byagushimishaga wabibuze wa munezero wajyaga ugira uhabwa n'ababyeyi bawe urawubuze ugatangira kuwushakira mu zindi substances ziri hanze uri gushyira mu mubiri wawe kugira ngo ubashe kubona agatotsi kugira ngo ubashe kwishima kugira ngo ubashe no kujya imbere y'abantu uvuge speech kujya imbere kuba wajya ahantu ugatinyuka kuvuga ikintu niba ugiye muri interview mu kazi ahantu ukabanza gushyiramo agacupa kamwe niba ugiye kujya ahantu imbere y'abantu uri umuyobozi w'inama y'abaturage bikavuga ko ushyiramo akantu ibyo byose ni ingaruka. Profond besoin d'un soutien social mais incapacité à encourager des interventions positives et saines. Aha rero ni ukuvuga ngo kubera ko warabuze abawe bandi baguhaga support bandi baguhaga ubufasha uba wumva ubukeneye cyane none kubera ko nta bufite ufite bivuga ngo muri cyagiye wagakwiye kugira ugufasha ahubwo nibwo ubabura kubera yuko nubundi un soutien social mais incapacité à encourager des interventions positives et saines. Njyewe ukuntu nabyumvaga numvaga ari nka gutya umuntu yumva ashaka ko bamukunda donc ugashaka kwegera umuntu ngo urebe ko yakubera umuvandimwe urebe ko yakubera inshuti urebe ko yakuba hafi ariko nawe akaguhunga kandi mu by'ukuri ushaka ko muba umwe nyine. Hari ahantu imiryango nyanya mbona yanasenyutse ku buryo uba ubona atagishaka no kumva havugiye. Ahangaha ukurikije ntuza nkuko twabivugaga kare nubone nko kuba wari ufite inyota aho yo umuntu aguha amazi ugahita guterura akujyana mu butayu nuvuga ngo niwe wari ugeze igihe cyo kugira ngo ugire ubufasha bushoboka burenze ubukuye mu bavandimwe no mu bagukikije ahubwo nugasanga abavandimwe bawe warababuze nawe uri kumwe nabo bari kwirasanaho bari kwirwanaho iyo rero niyo si ya none turimo aho umuntu aho yari agakeneye abamwegera bamufasha ahubwo akaba ari bwo atererana.
sentiment d'être indigne et présence de remords. ahangaha rero naho kunahasobanura ni ikintu gikomeye cyane, aho avuga yuko ugeraho kumva yuko ibyakubayeho hari amakosa wakoze. Amakosa wakoze na yahe rero kuvuga uti nubwo nagiye kwihisha hana naha, iyo abangiye bihisha ahangaha bari kubaho. Ugasanga we ubwawe ugiye kwishyira ikosa ryo kuba barisha ahantu hatariho kandi nta ruhara rubifitemo, nta rushoza rubifitemo, kuko nawe ubwawe nta mahoro wari ufite, nawe wari uri guhunga. Ibi ngibi bibaho cyane noneho tuje nko mu muryango, ugasanga umugabo akubita umugore. Noneho umugore bamubaza bati umugabo kwa gukubita wamuhunze, wamubishije, watanze ikirego cyangwa se wamwasabye gataye, agahita avuga ati agomba kunkubita. Nirwo we kuri wakoba yumva urwo rukundo. Sinzi niba nabigeranya muri ubwo buryo. Nabyo harimo aho bihuriye aho ngaho. Comportement autodestructeur, sibijya gusa na bya bindi bya abus de drogue, kumwugira imico nyine imeze nko kwisenya no kwiyahura, abica ibisebe, arabikorera ibintu. Investissement de l'estime de soi dans l'habileté à contrôler son propre comportement et celui des autres. Ahangaha rero icyo avugamo nuko umuntu ufite ibyo bikomere ashaka uburyo ashyira ingufu mu kugira ngo yiyubake mo imbere, kuko abizi neza yuko afite igikomere, afite icyabura, afite gap. Noneho ikiba ni iki rero, ashaka uburyo ashyira ingufu nyinshi mu kwiyubaka. Kwa kwiyubaka kwe agashaka kugira intera ageraho, ariko noneho akajya naho arengera, agashaka yuko ibyo atekereza ariko n'abandi batekereza, mbese uko yumva isi imeze akari kumva n'abandi bayumva. Icyo gihe cyo cyoye kibazo, kuko iyi si turimo kugenzura imyifatire yawe bwite, ariko kumva ugomba kugenzura n'imyifatire y'abandi. Hahandi ukera ukarengera, abandi bajya bavuga ngo uburenganzira bwanjye burangira aho ubundi butangirira. Ujya kubona ukabona ntago wumva icyo bita diversity and inclusion. Ubundi isi turimo abantu baratandukanye, niyo mpamvu dufite groupe sange zitandukanye, dufite ADN zitandukanye, tugiye n'amarangamuntu atandukanye. Ntagira ngo umuntu yawe ariyo yanjye, tugiye utandukaniye. Ubuzima wabayemo sibwo nabayemo. Iyo rero utaramenya iyo principe yuko abantu batandukanye, uhora ugira nibazo n'abandi bantu, ukumva yuko ari uri mukuri, kandi ntumenye yuko ukuri kwanjye n'ukwanjye bitewe n'ikinuzo nabayemo n'inyungu zanjye. Ni nabwo bajya bavuga bati ibintu dukora byose mu buzima bwacu bigengwa n'ibintu bibiri, soit n'urukundo cyangwa ubwoba. Urukundo cyangwa ubwoba. Hanyuma iyi investissement de l'estime de soi dans l'habileté à contrôler son propre comportement et celui des autres. Iyo bibaye noneho nge nkaba ngufiteho ububasha, ndi umubyeyi mu rugo, ndashaka gukontorora comportement yanjye, ariko ndashaka gukontorora na comportement y'abajene tubana. Ingorane zishobora kuba nyiziye. Izo ngorane hano ziba rero ziragenda zikanakura, zikajya handi mu miryango usanga umuhungu arashatse, yamara gushaka baramukazi be na nyina umubyara bashiki be barashaka kugira ngo baze gukontorora uburyo agomba kuyobora urugo rwe. Uvuga ngo washatse uri macuwa, ugasanga nta abantu biwawe mu rugo bashaka kugira ngo bayobore urugo rwawe, kandi mwarashakanye mukundanye mugira ngo mwubake ubuzima bwanyu, mugashanga ubwabo bashaka kugira ngo bajere ubuzima bwabo, bashaka kugira ngo urwo bayobore. Ugasanga ari amatiku aravutse. Ibyo byose nibikomere. Ibi bintu bikunda kuba ku bagore basigaranye abana b'abahungu n'aba bakobwa babo nyine, akabasigarana n'abana batoya, akabarera wenyine ari kumwe, papa we ntawe. None igihe cyazagera umuhungu we yashaka ntiyakire yuko umuhungu agiye kubaka urugo rwe, ahubwo akumva agomba narwo kuruyobora. Ibyo byose rero bijyamo aho ngaho. Hano hantu rero harazamo n'ikindi kibazo gikunze kuba mu miryango cy'uyu mukobwa nawe uza muri wa muryango, ariko ntashake kubanza ngo awige neza, amenye uyu muryango agiyemo
ese ufite ibihe bibazo kuko kutumvana rega kutabasha kumvana ngo ngewe menye ibikomere byawe nawe umenye ibikomere byanjye hakaba nta n'amashuri tugira ngo ibyo bita ngo byo kwiga personality sibyo tutarabanza kwiga na personality bikazagorana ko abantu bazajya bageraho babana bakamarana igihe. Aha hano rero turaje effort pour répondre aux besoins des autres au détriment des besoins personnels. Aha rero ni ahantu hakomeye cyane hahandi umuntu ageraho inshingano ze akiyibagirwa agashaka buri gihe ahora ajya mu bibazo by'abandi. Urugero ni ahantu ujya wumva ingo zishwana bitewe n'uko umubyeyi umwe uyu n'uyu ari rugabisha birenge cyane rwose, gabisha ibirenge akagabisha n'amaguru byose n'amaboko. Urabizi ibintu byagiye bibaho akaza nk'umugore agashaka gutanga imodoka y'umugabo akayitanga mu itorero cyane rwose, umugabo akaba ari ugomba kujya kuyigaruza. Rwose pasiteri rwose ngewe nditanze iyi modoka nazanye dore ko ntacyo. Ubwo hagati haba intambara hagati ya pasiteri n'umugabo batanze imodoka ya famiye batamugiye. Uriya mugore aba yifitiye ikintu arimo kugira. Ikindi kibazo na n'ubu kiriho mu miryango yacu mu Rwanda ni umugabo ugaba inka cyangwa agatanga ihene cyangwa agatanga iki mu kabari kubera ko yaryoheje na bagenzi be agatanga umutungo w'urugo atabigiyeho umugambi n'iki n'urugo. Urumva icyo ni ikintu gikomeye. Cyo ni ikintu gikomeye nacyo ni igikomere kiza kikinjira aho ngaho kandi abantu benshi ntabwo bajya bakimenya kandi biragora kugira ngo uzivure ikintu utazi ko aho gituruka. Oh là là, besoin d'être en contrôle. Ese bijya bibaho? Nubwo ni ikibazo ni handi wavugaga uvuga uti hari ukubitwa akumva ko ari ngombwa ko agomba gukubita akumva ni byiza rwose. Ati rwose ruriya rushyi nari ndukwiye. Turiya rushyi nari ndukwiye. Oh là là, ati nari ndukwiye atankubita igitenge kandi ari mu by'ukuri ari hazamo ariko ahangaha hazamo na ndayibagiwe gato ariko ni syndrome de Stockholm. Usibye ko ubanza hejuru naho yavuzwe gukunda umuntu uguhemukira, umuntu akaba arimo araguhemukira kandi unabibona rwose ariko bavuga bati nyamuneka ko arimo kuguhemukira ukababwira uti reka mumukore ahubwo yarantabaye yangiriye neza ibi n'ibi donc ashaka ugakora ku buryo umuproteja. Langage abusif, ariko iyi langage abusif si bya biganiro n'ubundi ahanga kuri langage abusif ni ukuvuga ngo uko bisobanura ni handi ho wavuga ko ujya andehoro ya tabu. Ubundi ijambo tujya dukora tubavuga ibishegu, kuvuga ibishegu, kuvuga ikintu kibi, kuba watombokana umuntu. Ubundi ijambo kugita ibishegu abantu benshi ntabwo bazi ibyo ari byo. Ubundi ibishegu ni amagambo yakoreshwaga abantu babandwa. Ubwo niko nabisomye mu ntuza mu bitabo bya Alex Kagame imihango imigenzo n'imiziririzo. Yavuga yuko iriya mihango bayikoraga abantu bose bambaye ubusa batitaye kuvuga ngo ni umuntu mukuru umusaza umukecuru umwana kugira ngo ndavuga urubyiruko nyine ugiye gutangira. Ubundi ubusanzwe tuba tuzi yuko hari amagambo abagomba kuvugwa n'abantu bari muri yasini na context barimo. Ubwo icyabaga nuko bavugaga ibyo bashaka mbese nta rutangira. Aha naho rero ikiba nuko ntabwo muri mihango yo kugira ubari bwa buzima bamo buri gihe ku buryo umuntu ari ikintu avuga ukibaza utari ko nk'umuntu kino kintu avuze byari ngombwa akakivuga context akivuzemo rero ko akivuga yaba ari mu misango byahindi byo mu bukwe yaba afite abantu babakitsi yakiriye ugasanga ikintu avuze nagomba kukivugira imbere y'abana ari nk'ikintu agomba kukivuga mu bantu bakuru. Aho rero nacyo kini kiranga ibyo bikomere abusif. Wenda nkunganiye gato biriya bintu byo kubandwa bambaye ubusa byabaga ari ukuvuga ngo ntaho nguhishe hanyuma ntaho nguhishe ikavamo kubwizanya ukuri 100%. Urumva umuntu wabonye ubwambure bwawe ntabwo ejo isaha n'isaha yahindukira ngo akuvemo kandi nawe warabonye ubwe. Hanyuma wenda no kugira ngo bakomeze bakore iyo mihango n'iki ku bantu ubwabyo byavugaga
komatana cyangwa se gufatanya ibintu runaka kuvuga ngo babandwaga bagira ngo bihuze n'Imana bihuze n'isanzure n'ibindi bitandukanye nyine ibyo bemeraga. Échec de la famille à permettre à ses membres de passer à travers les stades de développement. Aha naho rero icyavugaho ni ukuvuga ngo kwa kundi babana baba barireze bituma umwana atagenda muri za ntambwe zo gukura kwa kundi umwana ateta mu babyeyi kuko ntago wavuga ngo urajya guteta ubona nta sona nyoko ufite iki kintu ntago ushaka kukikubamo ukuru umwana wakamiritse za etape zo kuvuga ngo ukarira bakaguha kayawurute ukacariya ukarira ukavuga ati dore pome mungure pome nta iyo stade yicamo iyo stade utayicayemo rero byanze bikunzura kuri kugaruka ahubwo ngira ngo none ahubwo no kuvuga ngo échec de la famille à permettre à ses membres de passer à travers les stades de développement nukuvuga ngo umuryango unanirwa guha amahirwe abawugize yo kunyura mu ntambwe zitandukanye z'imikurire ya muntu none se ubwo so hazazamo na roturdaje y'umukecuru imyaka 50 ushaka ko ajya gushakana n'agasore kajya kumuganiriza aho ngaho ahantu ushaka kubihuza n'ibibazo tuba dufite nuko hari ujya kono kabona mu muco w'abantu ubundi nta muntu w'umubyeyi wakwikwiruka inyuma y'abakobwa bangana n'abana byiruye bashuga dadi n'abashuga mama cette famille qui ne permet pas à ses membres de passer à travers les stades de développement ni wa mu papa tuvuge il y a 26 ans igihe yari afite imyaka 15 16 yari marera urubyaro yari marera abavandimwe agiye kugera nda muri 25-30 agize Imana abona umwemerera barafashanya atangira none kurera be none uyu munsi afite ugafite 45 umva hacu wambaye avuga ati noneho nanjye ngo this is my time kureba umukopine none hano bizabera bibi wa musaza aragiye agiye kureba abana wa mwana bezo yarakeneye ku babyeyi be ntaza ari kubona azihawe na muntu mukuru nawe aramwangije umwana nawe bizaba cercle vicieux bibe uruziga sans fin rukomeze bibe generation en generation niyo mpamvu mujya mutubaza ngo muri ingara ya symbol y'ingara ngo harimo uruziga uriya mu rongo urimo gongo urimo ubundi bawita ngondo iriya ngondo nicyo yashatse kuvuga none mwe mukaza mukambwira ngo ariko ngo biriya bimenyetso bya Illuminati ngo wabivanye mu kirango cyawe ngondo ni ukuvuga ngo igihe cyose ibibazo bikiri ibibazo n'ubundi njya mbabwira nti 2040 ntera ubwoba parce que uyu munsi tubayeho ibibazo twagize 94 93 92 abantu muri 90 murabyumva umwana wavutse icyo gihe akarerwa n'abantu nabo bavutse muri za 60 nabo bagiye bagira ibibazo uko u Rwanda rugenda rukomeza rugira ibibazo uko Afrika igenda ikomeza igira ibibazo uko isi igenda igira ibibazo niko n'abavuka nyine bagenda bagira ibibazo birenze ibyabo bababyaye bikakomeza bikawuruhererekane ari nayo teme y'ikiganiro cyacu no munsi yitwa traumatisme transgénérationnel. Échec de la famille à permettre à ses membres de passer à travers les stades de développement. Aha ni ahantu uzabyara umwana kubera yuko nta buryo bugufasha kugira ngo ubashe kumurera ugatangira kumukorera agataro kugira ngo abashe kugaburira umuryango. Les membres qui n'arrivent pas à passer à travers les stades de développement. Uyu mwana urimo gutangira kujya gutoragura inyumu kugira ngo wowe abashe kurya kandi birahari ntabwo uyu mwana azabubaho bwa bwana bwe ngo abukuremo none igihe nikigera amenye ko yabaye mukuru ni nako bimeze ku biyobyabwenge ejo bundi twari turimo tuvuga ku rumogi ikiganiro ntabwo nzi niba cyari cyageraho edita ntabwo turavugana ariko avuga ati tuvuga tuti umuntu atangira kunywa urumogi afite imyaka 13 ubwenge bwe bukaguma aho ngaho dukomeje rero tugeze kuri réaction excessive au stress de la vie quotidienne
ni ukuvuga ngo kugira ngo ubuzima tubamo bwa buri munsi ni challenge, ni defi. Yego. Kandi izo defi nizo zigira ubuzima bwacu kugira ngo tubeho. Ugomba kurya uko wishya kuye. Iyo rero ubaye iyo bya bibazo wabigize cya gikomere wakigize, akantu kose kabaye ntago ubona igisubizo nyacyo. Uvuga ngo action reaction. Uvuga ngo ikibazo uhuye nacyo cyose ntago ushagira igisubizo nyacyo. Ahubwo ugira igisubizo kitari cyo, kitagendanye n'ibyo bakubajije. N'ahandi ujya kubona ukabona no mu ishuri uri kwiga ntago ibyo bakubaza ari byo usubiza mwarimu. Ibyo bita kujya HS. Reaction excessive. Noneho ngaha rero ni ukuvuga ngo hari ikibazo umuntu ashobora kugira nk'uko wabivuze kare. Umuntu araje aragusuye. Aho kugira ngo umugabo n'umugore ugeze mu rugo asanga hari umugabo uri mu rugo yicaranye n'umugore wawe. Wowe uca mu cyumba uzanye umuhoro urabashoje. Urabashoje yari twavugaga ati ibyo bishoboka bite. Ibyo kuba bikoze ntago usanzwe uzi yuko umuntu ashaka gusura undi bakaganira. Ahubwo we hari prejeje uhisugira muri wowe. Noneho na reaction ukoze washaka kubaganiriza cyangwa ukavuga uti ntago ngushaka hano uza kunyanyiriza cyangwa iki. Ahubwo icyo ukoze no kuvuga ngo uyisujya gushaka umuhoro uje gutema wa muntu. Uvuga ngo ukoze reaction excessive. Yego. Muri bwa buzima bwawe. Ubwo kiranuzuzanya n'ubundi ni cyanyuma préjudice raisonné. Politique, ratio et de genre. Nuvuga ngo naho ugira icyo bita préjudice ubundi ni inzikekwe. Kwikeka. Ugira urwikekwe rwa muri politique, rwa kugerekeye amoko, bya no kugerekeye gender cyangwa genre. Ugasanga ni nayo mpamvu mu Rwanda ubu ngubu gahunda dufite zibyerekeye gender abantu bayumvise nabi. Ntago wa mugani ntago navuga ko ari kuyumva nabi komutera. Ahubwo ni za préjudice irraisonné. Barakubwira bati umugore ntago azongera gukubitwa kandi nta mirimo y'abagabo ihari, ahubwo hazajya habaho abagore nabo bashaka kwinjira mu mirimo yitwaga y'abagabo. Urumva? Bakakubwira bati nawe ufite uburenganzira ku munani wanyu. Warangiza ugahita ubwira umugabo uti eh bien ejo twari turimo tubiganira na ba Vital nyine na Olive n'abandi n'uwitwa Solange ngira ngo. Ni ukuvuga ngo igihe kiragera ugahita wumva bwa burenganzira baguhaye nko kugwa butamwa ukongeraho na ngende. Ugahita uvuga uti ntuzongeye kumbaza igihe ntahira. Nawe dore simbi kubaza. Nta n'umugore ubaza umugabo igihe yatahiye. Niba nta mugore ubaza umugabo igihe yatahiye, nta n'umugabo akagombye kubaza umugore igihe yatahiye. Noneho n'ibyabaye ku babyeyi bawe ugahita ushaka kuvana mesheke kuri ku buzima bwawe. Kandi ukiyibagiza yuko buriya umumama se kari umumama nyine n'umwana ko hari uburyo baba bagomba kubanamo butandukanye n'ubwo se abanamo n'umwana. Ni uko nguko bimeze. Bavuga muri politique n'urugero twafata muri politique buriya n'uruhe nka kumwe bavuga bati mujye mu muganda se wenda. Muri politique ushobora kuba hariya icyo igitekerezo umuntu atanze mu ishyaka rye ugashaka kugihuza n'ibindi atavuze, ugashaka kumutekerereza. Byenda bajya bavuga ngo icyo umuntu agukekera kuri cyo utari cyo burya aba ari cyo ari cyo. Okay. No kubyerekeye amoko rero nabyo ni ya ntambara turiko turwana y'ingengatekerezo y'amoko no kwikangana no kugira kandi tukavuga tuti buriya nta bintu by'amoko nta bihari kandi koko tubikaba byari byiza cyane kuba ari nta bihari, ariko abantu bamwe bakaba bifite mu mutima, abandi babifite mu bikari byabo, abandi babifite ku mashyiga, ku buryo n'undi still leta yo iba nta kwibatagize igakora ku buryo habaho umurongo ngenderwaho utarengwa, ariko bikarangira nyine hari abawurenze mu mitekerereze yabo, mu migirire ndetse no mu mikorere. Okay, hanyuma traumatisme transgénérationnel tuyishoreje ahangaha. Reka tubashimire mwese
dushimire cyane umuvandimwe murakoze. Aristide Gapira yakoze cyane kudusura kudufasha nanone kuri iki kiganiro. Namwe mwese mwarebye iki kiganiro, niba utari wakora subscribe ubikore, hanyuma ugikwirakwize ugihe inshuti zawe, hanyuma ukandeho like nyine, kandi ujye ugaruka kureba ibiganiro dushyiraho kugira ngo dukomeze tubane umunsi ku wundi. Bye bye. Murakoze.